eseka tugaruke duhita dukomeza mukomeje kugirana ikiganiro isangaho siporo kuri televiziyo isangaho sitari atwihuta cyane reka duhere mu ikipe ya reyo siporo kuri uyu munsi aho binjiramo abakinnyi bagera kuri babiri navuga ko rwose b'ingenzi ndetse bateganya kubafasha mu mwaka w'imikino na makumyabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na kane ni mbere y'uko bari gutegura umunsi w’igikundi uteganyijwe ku munsi wo ku wa gatandatu yitwa ruvumbunziga ni umwe mu basore b'abahanga cyane agarutse mu ikipe ya leon sport ku nshuro ye ya gatatu nyuma yaho yari asoje amasezerano umwaka ushize ahita agenda ikipe rwose ya leon sport ikaba yifuje kuba yamuganiza kugira ngo agaruke kongera gufasha ino ikipe cyane cyane ku ruhando mpuzamahanga muri carf confederation cap n'ubundi nkuko mubibona aho ngaho ikipe ya leon sport yamaze no guhita ibitangaza ko rwose uwitwa ht ruvumbunziga yamaze kongera amasezerano mu ikipe ya Rayon siporo murera bidasubirwaho rwose ni umukinnyi mushya w'ikipe ya Rayon siporo ariko wari uhasanzwe aho yaje no kuba rwose aho ikipe ya Rayon ni namutegereje kuri uyu munsi kugira ngo nawe ku munsi w'igikundiro azabe yahasesekaye afatanye na bagenzi be n'ubundi ku mukino bafitanye n'ikipe ya kenya polisi bagomba kuba bakina nayo ku munsi wo kuwa gatandatu ku munsi so ni umwe mu basore b'abahanga cyane rufite ruvumbu banafashije ikipe yareyeho siporo yaba sezo bibiri na makumyabiri na makumyabiri rimwe iyi sezo irangiye n’undi ya makumyabiri na kabiri na bibiri makumyabiri na gatatu agiye no kubabafasha iyi sezo n'ubundi tugiye kuba dutangira ya bibiri na makumyabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na kane ruvumbu ni umwe mu ba abasore rwose bakunze ibi ya leon siporo benshi bishimiye uburyo bwe bw'imikinire muri rusange ntabwo ari uwo wenyine kuri uyu munsi iyi kipe ya leon siporo yahise ishyira ahagaragara ibyo ariko bije n'ubundi nyuma yaho umutoza yatangaje ko agikeneye bamwe mu bakinnyi batandukanye bashobora kuzamufasha uyu mwaka w'imikino nyuma y'imikino igera kuri ibiri bakinyeye ya gishuti byatumye umutoza abona ko hari izindi irema zitandukanye akeneye by'umwihariko kugira ngo ikipe ibiri sitoronge kandi ibashe kuba yagera kure nk'uko ari zo ntego bamuhaye ndavuga witwa zeri fani ntabwo rero ari uwo wenyine bahise basinyisha nk'uko twagiye tubigarukaho uwitwa kari Rashidi yari yasoje amasezerano mu ikipe ya eside kigali uyu musore ukina hagati mu kibuga akaba bidasubirwaho nawe ari umukinnyi w'ikipe ya leyo siporo mu gihe cy'umwaka umwe uri imbere nawe akaba yashyize umukono ku masezerano ndetse n'ikipe ikaba yamaze kubishyira ku mugaragaro nk'uko mubibona yahoze mu ikipe ya ayesi kigali kugeza ubu nta kipe yari afite zohoreyeho siporo rero ikaba yahise imusinyishamo nk'uko muri kugenda mubibona ahongaho ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu y'u rwanda amavubi akaba kugeza ubu ngubu ari n'umukinnyi w'ikipe ya yo siporo bidasubirwaho rwose kalisa rashidi nawe ugiye kubafasha cyane by'umwihariko hagati mu kibuga cyane ko ari naho n'umutoza yari yahakomojeho cyane ko hakeneye umukinnyi ntekereza ko kalisa rashidi nawe ni amahitamo meza muri rusange ushobora kuza kuba afasha iyi kipe ya Rayon siporo si n'ibyo gusa ariko mu bandi bakinnyi bategerejwe hari n'abandi bakinnyi bari kugenda bashyirwa mu majwi cyane cyane nk'uwitwa emmanuel mvuye kuremanu nawe utegerejwe ukeneye ikipe y'igihugu y'uburundi nawe ategerejwe n'ikipe ya rayiyon siporo kugira ngo nawe ashyire umukono ku masezerano ubwo ni ibiro kiri aho ngaho ariko nawe birashoboka ko ashobora kuza kuba asinyira ikipe ya leon siporo yakinaga ikipe yazamuye fc mu gihugu cya tanzania si nawe wenyine ibiganiro birakomeje kuko amakuru namenye ni uko ku munsi wese bamwe mu bayobozi b'ikipe ya rino siporo rwose bagiranye n'ibiganiro n'uwitwa iradukunda simeo kuva mu ikipe ya gorira futuboro kerebo yari agifite amasezerano y'umwaka ngo birashoboka ko ikipe ya rino siporo ishobora kuyagura cyangwa se bakamusimbuza n'abandi ubwo ni byo tuba tugikurikirana byose ku munsi wese tuzagenda tubigarukaho cyane ku buryo burambuye cyane tukiri muri rayiyon siporo yitwa jonatan ifunga faso nyuma y'iminsi gusa cumi n'umunani yamaze gutandukana n'ikipe ya rayiyon siporo ni umukongomani ifungaye faso yatandukanye n'ikipe ya rayiyon siporo nyuma y'iminsi cumi n'umunani gusa ayigezemo ni umukinnyi wari wasinya amasezerano y'imyaka ibiri muri iyi kipe ya rayiyon siporo intandaro n'ubundi itandukana ngo ni uko uyu mukinnyi yabuze ibyangombwa byamufasha kwandikwa n'ishyamwe nyarwanda rya ruhagoferwa Ferwafa ariko kandi no ku rundi ruhande bisa nkaho n'urwego rwe rutishimiwe cyane n'abakunzi ba leo siporo n'abariye muri rusange bijyanye n'uburyo yagiye yigaragaza haba mu myitozo kuva akihagera haba mu mikino ibiri yose reyonsiporo yakenyeye igishuti yaba umukino bakinnye n'ikipe ya vitalo ndetse n'umukino bakinnye n'ikipe ya gorira uyu musore urabona ko ku kijyanye n'umusaruro we batangiye ku dutaka bari nayo mpamvu bafashe icyemezo cyo guhita bamurekura bidasubirwaho ntago akira umukinnyi w'ikipe ya reyonsiporo ubwo igisigaye ni ukuza kureba niba rwose ibikubiye mu masezerano byubahirijwe kugira ngo batandukane Ntekereza ko ari nabyo byafasha ikipe ya rayiyon siporo ubwo nguku ko bimeze reka twihute cyane tujye noneho ku munsi w'igikundiro byitezwe ko ikipe ya kenya polisi iribuze kuba igera hano mu rwanda kuri uyu munsi ejo bagakorera imyitozo kuri kigali peresitadiyumu ubundi ku munsi wo ku wa gatandatu rukambikana hagati y'ikipe ya riyo siporo ndetse n'ikipe ya kenya polisi batumiye gukina umukino wa gishuti mpuzamahanga ku munsi w'igikundiro ku munsi kuwa gatandatu reyo dayi haba harimo ibikorwa byinshi bitandukanye kumurikira abakunzi ba bariyoni siporo ibikorwa bya ekipe mu mwaka w'imikino ugiye kuza bibiri na makumyabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na kane by'umwihariko ugiye kuba utangira ibyo byose nibyo biba bigamijwe kuri uyu munsi ibiciro nk'uko muri kubibona ni biriya kugura itike ngira ngo muri kubibona ubuyigura kugeza uyu munsi ni ibihumbi bitanu icumi mirongo itatu ndetse n'ibihumbi ijana ariko uzayigura umunsi nyirizina iya bitanu izaba yabaye birindwi iy'icumi yabaye cumi na bitanu iya mirongo itatu ya viya yabaye mirongo ine mu gihe y'ibihumbi ijana n'ubundi izakomeza ibihumbi ijana ku munsi w'igikundiro akaba ari uko nguko bimeze muri rusange bakaba barazanye abahanzi batandukanye bagomba kuzasusurutsa abazitabira leyo deyi ndetse n'aba emusiyili nabo bamaze kubatangaza rwose nawe uzemo mbibona bizaba ari ibicika rwose ubwo umukunzi wa leyo siporo utazahagaragara ku munsi wo ku wa gatandatu sinzi ni nka rwose mwagakwiye kureba uburyo ku munsi wo ku wa gatandatu udakwiye kubura ni umunsi uba ukomeye cyane mu ikipe ya leon siporo ni buri mufana wa leon Sport ni buri mukuzi wa leon siporo cyangwa se uri Sportif wifuza kumenya gahunda y'ikipe ya leon siporo ku munsi wo kuwa gatandatu ntabwo ugomba gucikwa kuri kigali plc Stadium agomba kubera umunsi w'igikundiro ngo ibyo n'ibindi byinshi turi kubigenda tubikurikirana mu ikipe ya leon siporo tugenda tubigarukaho by'umwihariko ku munsi w'ejo tuzafata umwanya uhagije tubikomozeho cyane ko cyane ko ari ibiba biri kugenda bivugwa umunsi ku wundi tuzagenda tubigarukaho cyane